igikaze mu kiganiro murakoze cyane amakuru y'iminsi myinshi bisho amakuru ni meza cyane ese muhuza gute akazi ko kuba umushumba n'ubuhanzi ndetse no kuba umubyeyi no kugira no gukora gahunda nyine ugakora za priorite ukamenya ikiza mbere y'ikindi ugasanga birashobotse birakunda byose ariko harakabazo kandi gamatsiko mfite kuvana ngiye watangiye kurimba ndu mwana muto cyane najyaga nkubona rimwe nari mukora na Sly na Lone ndi muto cyane icyo gihe ariko nakundaga entertainment ariko mfite ikibazo nirihe banga kudasaza ngo tubone wazanye imvi tubone wa horuri baby face nirihe banga ibanga no kuba mu mutuzo kandi umutuzo wa mbere utuma umuntu aba agira imbaraga nshya buri gihe no kwiringira Imana no kuba mu mana hanyuma ukaba umuntu wa principe kumenya ibyo ujya n'ibyo utagomba kujya ukagira n'igihe cyo kuruhuka kuko turi abantu dukora cyane ariko kandi imirimo cyangwa se ibikorwa byinshi ntabwo byakagombye kuba ikibazo ibibazo tugira ni ukutagira gahunda kumenya umwanya wo gukora umwanya wa family umwanya wo gusenga mbese n'umwanya wo kuruhuka reka mbere y'uko nkubaza ikibazo nshaka kubaza reka nkubaza akabanga ni ibihe nahe mafunguro ibifungurwa by'ingenzi ufata byatuma bigufasha ku buryo n'utureba none havuga ati nanjye nzigana Corinette ibyo kunywa n'amazi amazi nicyo kiza mbere ibindi bijyanye na juice ni juice iri naturel ibyo gufungura nabyo ni fruit imbuto nkunda kurya ubugari bw'ingano ubugari bw'ingano ngakunda na legume ngakunda na fish inyama ndazirya ariko ntabwo arizo ziza mbere ntabwo ndi umuntu wa regime ariko ndi umuntu wa discipline murakoze cyane kuduha iryo banga hanyuma hari ikindi kibazo nshaka kubaza umaze imyaka myinshi muri industry ya muzika umaze n'imyaka myinshi mu murimo w'imana uri umuntu wujuje ibisabwa byose byo gutanga inama ku muhanzi wo muri gospel music nirihe banga nibihe bintu umuhanzi ukora muzika ya gospel akwiye kwitondera reka tubivuge urabivuga nk'umushumba n'umuntu ufite experience na none hari kumenya impano kumenya umuhamagaro wawe ukawutaramira kubera ko buri muntu wese aba afite icyo yizera ko Imana yamuhamagariye gukora nk'umuhanzi bigaragara mu guhanga kwacu ukamenya ngo I am talented muri ibi bintu mu kuririmba mu gukora muzika in general kumenya impano ufite ntabwo bihagije Are you willing to pay the price? Twabivuga gute mu Kinyarwanda? Ese uriteguye ko watanga icyo bisaba? Icyo bisaba, yes. Kuko abantu benshi bafite impano, bafite talent, ariko ntabwo biteguye gutanga icyo bisaba. Niyo mpamvu abantu bikoza gato muri music industry yahura n'imbogamizi agatangira kwitotoma agahita avamo cyangwa se agatakaza intego urumva ni arazi yaramenye ko afite talent afite umuhamagaro ariko ntabwo yatekereje icyo bizamusaba kugira ngo agere kure kugira ngo icyo Imana yamushizemo kibera umugisha we ku giti cye kibera umugisha umuryango we kibera umugisha itorero kibera umugisha igihugu so naho ngaho abantu badakunze kwifokasinga mu gushyira imbaraga mu kumenya ngo yes I have a talent I have a calling but icyo bisaba ni iki kugira ngo nkomeze ikindi kudevelopa impano from talent to skill kubera ko impano ishobora kuba iri natural ariko nubwo
na kensha abahanzi bacu twese usanga tutabyize mu ishuri bamwe bagire amahirwe bakakora za training ariko abantu benshi ntago it's natural imana yarabahaye so kuba ufite impano ugomba kujya kuri step yo ku developer no ukavanaho ubunebwe uka movinga from talent to skill ugatangira kwitoza kwitoza ugacukura mbese kugira ngo impano yawe igere kure aho abantu benshi ibagirira umumaro kibazo cyanyuma mfite birashoboka ko umuhanzi ashobora kugira success adafite itorero abarizwamo umuhanzi wa gospel ntabwo ashobora kugira success adafite itorero abarizwamo kubera ko ndi umuhamya wabyo kuva imana impamagarira muri uyu murimo w'uburirimbyi nta gihe na kimwe nigeze kuba nafite itorero mbarizwamo kugira itorero barizwamo ni kimwe ushobora kuribarizwamo ariko kandi niri beneficie ku mpano yawe okay so icyo nacyo ni kindi kuko wa kwinjira mu itorero ukabaho ngaho ariko itorero niri kubona umugisha kuki imana yaguhaye so aho ngaho naho hari ibanga kubera ko nakuze nzi neza ntozwa niga nigishwa ko umu beneficiaire wa mbere ni my local church igombe ibe ari itorero yo mu cyaro ahantu hatazwi ariko nkaba faithful kuri iryo gukorera abo bantu bake bashobora no kuba badafite uburyo batanakize ariko imana iyo tubaye abiringirwa imana ikoresha abo ngabo ikaducira inzira kuko twabaye abiringirwa aho ngaho muri bike so ndabihamya ko umuhanzi wa gospel adashobora kuba successful atari mu itorero kubera ko itorero ni ko n'umubiri kandi abo ngabo iby'Imana iguha nk'ibihangano nibo ba mbere babyungukiramo none abo ngabo bake bakagufasha kumenyekana from one denomination to another urumva noneho Imana ikakwagurira imbibe kubera ko wabaye faithful kuri itorero ryawe local yes ndagushimiye cyane ijambo umbwiye ni ijambo ry'umushumba rwose cyane nizere ko umuhanzi aramusaje kukugisha inama wa cyane njyambikora nkora training ngakora coaching mu bintu bya gospel teaching mu bintu bitandukanye mu ijambo ry'Imana ariko kandi na cyane cyane muri uyu murimo wa gospel ndabikora cyane